Mwakoze kumpa ikaze. Amazina nitwa Man Bonfils, amazina y'ubuhanzi. Maze gushyira hanze ibihangano byinshi, ndibuze kubanyuriramo muri make nk'urutonde rwa zimwe mu ndirimbo maze gusohora ziri kubarizwa ku rubuga rwa YouTube. Uhoraho yangiriye nzabimwiturane, nzashyira hejuru inkongoro y'umukiro, kandi njye niyambaza izina. Ikiganiro cyanyu kigamije iki? Ni muri ihe gahunda se? Kirafasha icy'abahanzi nyarwanda by'umwihariko, uburyo bwo kubafasha no kwamamaza ibikorwa byabo? Nyagasani, nzaririmba iteka ryose impuhwe zawe Nyagasani, koko Uhoraho ababazwa. Birashimisha. The Real Music and Fashion Entertainment. Mu by'ukuri iki kiganiro nanjye numvishe hari icyo gishobora gutanga nk'umusanzu mu buhanzi. Njyewe ndi umuhanzi ukora indirimbo zinyuranye zo guhimbaza Imana ndetse n'izisanzwe mu buryo bwo kwishimisha, zitanga ibyishimo rusange zitajyanye n'ijambo ry'Imana. Umuziki rero njye kuri njye mbona ni ikintu gikomeye, ni imbarutso ya byinshi mu buzima bw'umuntu, ni n'imyumvire n'ibyiyumviro. Ni ikintu nk'agaciro rero gikomeye. Umuziki ni ikintu gikomeye cyane. By'umwihariko njyewe ni nibanze mu ntangiriro kuri mu ndirimbo zihimbaza Imana, umuhanzi w'Kiliziya, ndetse kandi ntekereza ko ndakomeje gutanga umusanzu wanjye muri urwo rugendo. Rero niho duhamagarira abakirisitu n'abantu muri rusange kurushaho kudukurikira no gutanga umusanzu wabo mu buzima bw'umuhanzi n'ubuhanzi bwe, bagakomeza kuryoherwa no kunogerwa n'ibikorwa byacu bya buri munsi. Nzaririmba iteka ryose. Wa Yesu, mu masegonda makeya, mu mwanya mutoya, hari indirimbo ndi gukoraho, ndi hafi gusohora mu minsi iri imbere. Ndaza kubanyuriramo muri makeya tunakabyineho, indirimbo yumvikanamo umudiho wa kinyarwanda gakondo yacu, ariko noneho dusingiza Imana. Yes, iyi nayise "Utwiyoborere mu nzira igana ijuru". Nyagasani Imana, mugenga w'isi n'ijuru, turagusabye ngo twirokorere, utwiyoborere Mana mu nzira igana ijuru, utwiyoborere Mana mu nzira igana ijuru. Yes, murakoze kubw'iyo ndirimbo. Rero icyo nakifuriza abanyarwanda muri rusange ni ukuryoherwa n'uyu muziki no kurushaho kuwushyigikira. YouTube channel yanjye, ugiye kuri YouTube wandikamo Men Bonfils, uba wamaze kongeraho, ugakurikirana n'ibyo bihangano byanjye, tugakomeza kuryoherwa n'uyu muziki twishimye kandi tunezerewe. Murakoze cyane, mwakoze kubw'ubutumire. Imana ikomeze itumugishe, murakoze.